Narayibagiye yari mu mpera 80,000, ubwo birumvikana nayo uraza kuyampa 160,000. Reka sha, ariko nkaho wacana ayo mafaranga yose urayakura he? Wowe se kucamo 400 ntiyadufite? Have mercy. Y'ibiceri ariko. Y'ibihumbi wowe hanze agayagawe. Reka mbwira. Nk'umuhungu wawe rero aragiye, bivuze ngo iki rero? Yose ibyo 400,000 usanzwe turimo, ongeraho n'160,000 ahubwo bawe baturimo nonaha utavuye aha kandi ugize vuba. Ariko sha, mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi. Ko tuvugisha ukuri. Ako papa wa kigoryi. Uretse gato, ikigoryi ni so. Hano uri papa nyine. Reka mbwire sata. Umva mbabwire, ngewe iki cyumba cyumbabaza ni gute mubyuka murambaraye ahangaha kugira mujye mu kazi, mubyuka murambaye ahangaha? Ukora icyo se ushinzwe kutugaburira? Ngewe mbagaburira? Ngewe gute ngewe ngaburira inzererezi nkamwe mufite imyaka 25? Mukwiye kujya kwishakira ibyanyu mukigaburira. Hanyuma ubwo wabyaye inzererezi we ni iki? Ako papa ubona uteye usibye no kuba ikigoryi uri igihore hu. Wasubiramo, wavumvura ibyo bintu ukabisubiramo neza. Yari ngo usibye no kuba umupapa wiyubashye, ahubwo uzajya no mu ijuru. Umva mbabwire rero. Inkuru mbi wawasiba mbwira kamaze ngo yuzuka ukaza utubangamira hano. Ubundi njyewe n'uyu muhungu na Dengo dufite gahunda yo kugukubita tukakuvunagura. Wowe nande? Njyewe nawe. Satani. Wowe nande? Ubu njyewe nawe. Ntabwo ndimo njye uzakubita nyine agakiza kamaze kubyimba. None se mu kanya ntabwo duhoze dupanga uburyo papa tugomba kumufata tukamucurika muri fosse tuwarete? Ibintu birakomeye. Uzamushurika, uzamushobora. Oya, nsobanurira. Icyo ngomba kugusobanurira ni uko ngomba kukuvunagura nkakujyana kwa muganga. Ako papa, nshaka kubaza ikintu kimwe. Nta bwanwa ugira, ukaba ushaje, njyewe natangiye kumera nkiri mutoya umuhungu. Jesus. Uri iki mu by'ukuri? Icyo nanjye ahubwo nicyo nibaza. Wagira ngo ni akabuno k'uruhinja. Akabuno k'uruhinja byari ngombwa kukazana? Ntabwo byari ngombwa kukazanamo, ariko bibaye ngombwa kubera ko n'akanwa kawe kameze nk'umuguno w'ikariso. Have mercy. Mureka mbabwire, jewe ngubu tuvuga ngiye kubashakira icyo mujya. Ngiye mu kazi namara icyumweru cyose. Ntabwo numvise. Ngiye mu kazi namara icyumweru cyose. Mu kazi? Mu kazi. Uramara icyumweru cyose? Icyumweru cyose. Mu kazi? Ngiye mu kazi ubu tuvugana. Iminsi ngaho uzamarayo? Namara icyumweru cyose. Ugiye mu kazi, uramarayo icyumweru cyose. Ugiye mu kazi. Urimo satani. Ngiye mu kazi mwangerereze. Avuze gute? Satani. Ntabwo ndi kubyumva ngo ugiye mu kazi. Hari urufunguzo rwo kugucisha mu matwi. Ntabwo uri kumva ibyo ari kuvuga. Jesus. Yumvise agiye mu kazi, imizi arondera no mu kibuno. Agiye kuzamara iminsi zibaho ngo izo mbwa ntabwo ujye nyine ko mumubwije ko ntabwo mugiye mu kazi ndabona icyumweru cyose, kandi nta rindi jambo nyine ko murenzaho. None se zibaho ngaho. Mubwire tempi yanda zanda tugomba kujya kuzizana aha. Gusa telefone bitego hano imbere ya Marcel. Satani. Wowe reka nkubwire, genda uyizane, nanjye reka negure. Ubundi uyu munsi ni umunezero. Hari. Naje agakina. God have mercy upon us. This time around was bunch of women, bunch of women surrounded in my room, surrounded in my room. I just please come and lie. I cannot bear this again. This marriage is not good and down. If I will die this marriage, I rather go alive with my Okay, tayari. Kwa jina la Yesu. Urimo satani sha. Mercy upon us. Have mercy upon us. Nzibaho. Banza usobanure ni gute mwifata mugahita muhamagaza inda yanyu iva ahangaha? Uracuze ukimara kugenda ubwira ati: "Dewe we, ntuza kubivuga." Niko kubwira. Niko mbwiye, ahita ambwira ngo: "Wowe naza no gutaha ndakugwira n'akantu." Ari kubeshya. Ndagaca n'umusaraba njyewe naragiye, ndakambwira. None ko usohotse urira? Bonyine ntushaka kukwereka uzi kandi no kubasoma. Arimo arasoma. Kubera mu nda. None mwari mufatanye? We yambwiye ati: "Wowe arekera ishati no gucika maze." Nje ntabwo nshaka gucika nandaya nigeze nzananga. Njye naziboneye muri kuzinjiza uko ari ebyiri naziboneye. Hano nandaya nigeze nzananga. Ubwo warangika. Nyishyura nigendere. Nyishyura nigendere. Nyishyura nigendere. Wamwishyuye akataha. Nje nta mafaranga mfite si twasangiye wawe. Bavuge ngo ishyura amafaranga abandi umwana w'abandi mwishyure yigendere. Nta kintu mugomba kuvugana. I don't want peace. I want problems always. Tamaye uramenye ako kantu ni kabi. Twishyura amafaranga yacu. Urabizi neza ko wayadusigayemo. Ari bobo. Gira vuba mpereza. Aje pabi. Akusema abakungu amafaranga no kunyishyuza nayo. Hey! Naye asambo waguze. Hanyuma twebwe dukora iki? Igihe wazaga baturare ukora iki? Masa agaturuka mu mwampa ko munyishyuza 300. Gaturuka mu mugina n'inzoga wanywereye umunsi wose. Ako se papa usigagura indaya. Zoga wacana. Ngaho ngaho nawe ushyira amafaranga y'abandi. Kugira ngo se wowe nturi bunyishyure. Ha! Urimo satanisha. Ntabwo ari gusa. Nawe ugomba kwishyura amafaranga y'abandi. Umwana. Umwana uri indaya baho. Ntabwo nayiguze ari kumbeshyera papa kugira ngo yatange amufashe kwishyura. Ati muzire. Cyo mfana ko mutwishyura. Sasa rero sasa ubwo uriya muhungu agiye yari mu mpera z'ibihumbi 80 ubwo birumvikana nayo uraza kuyampa 160. Ariko shaka kumwa wacana. Ayo mafaranga yose urakura he? Wowe se kucimo 400 nteye du. Ave Mesia. Y'ibiceri ariko. Y'ibihumbi wowe hanzaga yagaho. Umuhungu wawe rero aragiye. Bivuze ngo iki rero? Yose ibyo 400 usanzwe turimo ongera n'160 ahubwo bawe baturimo. None aha utavuye ahantu ugize vuba. Ariko sha mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi. Ko tuvugisha ukuri.